Uyu ni mushiki wanjye mukuru. Simvuze ko n'abandi batagize umumaro, ntihagire umuntu bigusha, ariko nabo uko yangiriye umumaro niko nawe yabagiriye iki? Umumaro, kuko ari we mukuru, ni imfura iwacu. Mama amaze gupfa mfite amezi 2, yanshyize mu mugongo arampeka, abunza imitima we na papa ahantu bashobora kuba bashakira amerekezo. Imana igira neza, ibatungira inkoni y'aho banyerekeza. Aho bakekaga siho bajyanye. Bumvaga ko nyogokuru ariwe wangirira umumaro, ariko urarenga umumaro ukomeye cyane, nubwo nawe yawugize, ariko wagize masenge. Bijya bimbabaza kuko atakiriho, ariko nzamushima iteka ryose. Uyu rero mushiki wanjye mureba yakoze umurimo ukomeye. Amina. Amen. Niba dushima ko abana bacu bakoze ubukwe, ariko ni ukugira ngo uyu murage nawe bajye bagira gute? Bawumenye, bazawujyane, kugira ngo n'abejo ntabwo twabifuriza ibimeze gutyo, ariko ugira neza ukayisanga iyo ugiye. Amateka ajyamo bukeya. Hari ijoro yavuze ati: "Ubundi aka karaturuhiza iki?" Bajya inama, bakora inama, basanga nta bundi buryo, ngomba kubaho byanze bikunze. Iyo yavuze ngo bahugira gute? Baho. Ubu duhagararanye rero, haleluya. Amen. Uyu nguyu, uko byakagenda kose, igihe cyose uzataka ngibashije nzagutabara. Ni ukuri Kandi nzaguheza, ntabwo ndatuza. Nk'uko wanshyize mu mugongo, nanjye nzaguheka. Imana ishimwe. Iryo rero ni ishimwe numvaga natambutse imbere yanyu, imbere y'abavandimwe tuvukana, imbere y'ababyeyi batubyara bakiriho, imbere y'abakwe n'abakazana, bamenye ko ufite niba uyu ari nyokobukwe urahirwa, watomboye neza. Niba uyu ari umuturanyi wawe urahirwa, uturiwe neza. Niba uyu ari inshuti yawe urahirwa, watomboye inshuti itazaguhana mu byago no mu makuba. Mushiki wanjye rero, Imana iguhe umugisha. Rwose Imana ishimwe. Imana iguhe umugisha. Nzakubwira n'abatakuzi, Ni ukuri. kandi n'ubu ndakuvuga aho turi mu gitaramo. Nibutse amezi 2, iyo nibutse amezi 2, uruhinja rw'amezi angahe, mpita nibuka ubu.